cyane itorero ry'iwacu rirakoze kudutaramira no kutwakirira abashyitsi mu mbyino. Ibi ni bigaragaza ko umuco wacu utaraca injiji. Bashyitsi bahire, bashyitsi beza, iwacu iyo dutarama turanasangira, ntabwo ndibusemura ubwiru kirazira, ariko kandi ndabucaho irenga abaza kuza gukenera kwikiranura n'umubiri. Ibyo byose byarateguwe, turazamukira hariya itorero riri kuzamuka, muraza kubona indangamerekezo zibafasha. Aho abagabo bacurikira amacumu harateguwe, n'aho abategarugori batwikirira ibirenge ntihibagiranye. Ntihaze kugira rero uheranwa n'umubiri. Muvyeyi Yohana, reka gusubiza uyu mwanya utwakirire Musabye Mungu mu gitaramo cy'umuryango. Musabye Mungu karame nkumburwa nkunda n'amahoro. N'amahoro masa. Ntacyo wigeze ukena, ntacyo nashyamye. Wabonye uti imibera yanjye igeze mu nkamaro ne? Yewe uratoza. Kandi icyo nagushimiye uratoza abato, ejo hazabe heza. Urakoze cyane. Musabye Mungu karame, nakubwiye ko rero uru rukaryi waje urwitegereza, ukabona amasinde, ukabona n'ahacya kiri ku mirara. Uyu munsi dufite igitaramo cy'umuryango. Yego. Iyo nagize amahirwe rero nkagira igitaramo cy'umuryango, ndishima cyane kuko impamvu y'iki gitaramo ndategura umuganuro. Buriya nakuganuje mu imbere kuri iyo ntango, ariko nzaganuza rubanda n'abandi benshi b'inshuti ku munsi nyirizina. Hanyuma rero ndagira ngo nuza kubona akanya umbwire umwiteguro nyirizina, naho nongera imbaraga, kuko nawe uzaba uri mu imbere kuri uwo munsi. Buriya nanagutumyeho kugira ngo tubiganireho, ariko kandi nanone ku ya mbere z'ukwa munani ntihazagire indi ntumwa ntuma, tubiganireho tubinoze, kugira ngo ubw'inshuti tuzaba duteranye kuri uwo munsi nzabe nuzuye. Urakagira Imana. Reka nsabo twazanye bakoze ibiganza dushimire. Turabashimira ubwuzu n'urugwiro, turabashimira ko mwaduciriye wa mugani uvuga ngo ujya gupfumba tuwuhirya hera kuwo begeranye, ukagira utaho kugira ngo nzaganuze abandi gusize henga mbanze muganuze mu imbere, ndebe niba koko aya masaka avira, ndebe niba koko aya marwa ntazayatumirira zigiyeyo gato. Byose twabigushimiye, ariko kandi urakunda abagukunda. Urakoze cyane. Byadutangaje kuba twakugendereye dufite umugambi wo kukuganuza, tugasanga nawe wadushimishiye kugira ngo utuganuze. Byatweretse ko urukundo buriya namwe mutaruma ahubwo mu rurembuza. Agira ngo nsaba ababyeyi rero twazanye bafite ibiseke n'inkangara birimo umweru w'umwaka. Umuntu ufite ububasha bwo kumpindurira mikoro yabikora, cyangwa akampindurira ibuye, kuko iragenda ry'amagambo amwe n'amwe. Kandi ubwiza bw'ibyuma mufite ntabwo byakabaye rubanda, keretse abaye umwaka unifitiye. Ntihagire ijambo riza gusigara ku ruhande kandi karavuga neza udafite aratera. Keretse amahirwe make nakageze, ariko ibi by'umuhundi n'ibizi hagarara ahangaha. Uyu nguyu rero yego afite amasimbo. Afite amasimbo. Iwacu zirakamwa
tukabuganiza tukacunda tukaresa tukavura uko nuko. uyu nawe afite ubuseto bwo muri Gashyantare. Yego yego. mu mikoro muhora tete yaririmbiragaho niyidakunda kubura rezo ko muyishyiramo imbaraga zose ngo mumwiyemereho muba ariyo mu uyu afite ubusetura bwo muri Gashyantare. Yego yego. uyu afite Nyundo y'amaka. uyu afite Gikori y'amaka. uyu afite Kinyaruka. uyu afite Nyiragitesi, amasaka aryoha adasharira ava mu mutsima n'igikoma. Nshuti yanjye turagira ngo tukwereke ko tukuganuje umwero tutazakuganuza umunsi. Urakoze cyane nshuti yanjye. babanze babakomera amashyi umuryango. uyu afite ubusetura. bafite amasimbori akagira ubusetura. baguhe mikoro. ntiwumva de bariya bose ni amaka. urahambereye cyane. bariya bose ni amaka. ukuyeho n'ubusetura nabwo n'ubw'amaka kuko nubwo muri Gashyantare uvanyemo amasimba abandi bose n'umwero w'uyu mwaka. ubu busetura burumye cyangwa ni ibitunda? ubwo urumva warejeje muri Gashyantare ukageza muri Nyakanga n'utaruma waba waragize ikibazo cy'izuba. uyu ni we yabwanitse se cyangwa ni abandi? ubundi uwo nguwo amaboko ye arakora. Yego. yaba guturutsa imbuto, yaba kubagara no gusarura, guhura, gutora, guhunika no kuvugira, byose nta cyakoma. wamwitagira mirimo ntabwo yaba abeshye. mwabugesheje muhura cyangwa mwarabanjeje muranika? buriya rero sinibaza impamvu wagiye mu murima aho kujya mu kebo aho turi. va mu murima ajya mu kebo. niho tugeze. ndagushimye. va mu murima ujye mu kebo. ariho ndinda banjyanire muri Kagondo nzabimenya. ariko kandi ngushimire ko ndatinda ahangaha. mama nono ndebera ababyeyi bahwanye n'aba babanyakiriye ariko nawe ubarimo. niko musabye Mungu. karame Mungu. ndagushimiye ko ndatinda aha. kandi ngushimire ko ari mu mwaka wangiriye. nubwo mugira ihitira mugira amaka mukagira n'ihitira. ariko ngushimire ko unganuje ku mwero. ihitira naryo turarigira. naryo ndaza kugezaho aho rikenewe. kandi n'ubushize n'ubundi amaka y'ubushize twari kumwe. ihunika ryacu ntabwo twari kugomwe. rero turacyashimira Imana igenda itureba ibyoroshye uko bwije n'uko bukeye. Yego. nuko ndabashimiye rero. nuko nagira ngo nsabe umuhereza w'imitwa ampereza inzoga kugira ngo ntwerere. iyo usanze umuntu afite shagari nawe uramushagara. nshuti yanjye Nsengiyumva. karame. umuryango mugari wa Piyo turashima ko twabasanze mufite ibyo muhugiyeho, ariko inshoza yabyo akaba ari umuco nyirizina. urakoze cyane. natwe rero urutoki iwacu rwirinze amasata akayagaruka ushyura. Imana yarakaturinze. wakoze. igira hino umwana naze tubanze musuhuze. akurutse. urahosha umukobwa. kuva imwaka ntugatinde mwanyoko. umwaka ngaka umusaza wa mwazanye. umwaka ngasanga ubwo yabwiye niba biri nakana genda wishongora ko wagendanye na so. umushimira mpereye umwana. ubundi ngo amaboko azaguhe abona mwiramukanya. buriya rero biratanga icyizere. nshuti yanjye. aha
ni ugutwerera. Iyi ni inkanga zikangaje uko wemera. Yego yego. Bakangaje uko wemera ngo tudaca ukubiri n'ukuri. Abo basaza ntibibabuza gusomaho. Nawe kandi nubwo wasanga ari umutobe umutobora inda ahubwo watobe inyota. Inkangaza. Ni inkanga zikangaje uko wemera. Nagira ngo mbere yuko ingana ijya mu ruhando maze mbashimire. Urakoze. Urutoki rw'uwo musaza. Imana ikomeze irinda amasatani kumbashimwa. Abahungu bashyigikiye uyu muvure. Kandi n'ab'Imana bakomereza ibitugu. Imana izajya ikomeza ibarinde ihamye ibitugu byabo. Kandi umwanzi wanga ntakababone. Urakoze cyane. Ingata yawe igiye mu ruhamo. Mushime ingata yanyu ntabwo irengera urugo. Sengiyo. Amen. Ntabwo ndi buguhisha ukuri, mfite ubutumwa bw'umuryango mugari wa Maritini. Ni n'ubutumwa bunanderemereye cyane.